Nize Fina Topic mwakoze kubana nanje mukomeze kugira ibihe byiza muri hose kandi mugubwe neza. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku busobanuro bw'izina Denise. Niba witwa Denise ndagushuje cyane. Ukomeze kugira ibihe byiza muri hose kandi ugubwe neza. Denise ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikigereki risobanura umukobwa w'Imana. Denise kandi rikaba ryandikwa kabiri bitandukanye bitewe n'uburyo nyiraryo yahisemo kuryandika. Ba Denise barangwa no kumenya aho ukuri guherereye mu buryo bworoshye cyane, bakaba ari abakobwa b'indahemuka haba mu rukundo cyangwa se mu buzima busanzwe n'inshuti. Ba Denise babasha kuvuga neza ibintu babonye ku buryo buri muntu wese habasha kubisobanukirwa, bagatekereza cyane ku bintu byose bari kubona kandi bakaba bazi gufata ibyemezo. Denise mu buzima bwe aba ari umukobwa wifuza kugaragara mu bandi, ariko kandi nubwo aba ashaka kugaragara muri we aba yifitemo akantu kameze nk'isoni, ariko akagira ubuhanga bwo kubasha kukarwanya. Denise akunda ubukire ndetse akanakunda abantu b'abakire cyane, agakunda kwisanzura ari nako kandi aba ashaka kuza imbere mu bintu byose, ntabwo yifuza ikintu gishobora kugusubiza inyuma. Denise ni umukobwa utajya uvuga menshi ndetse hari igihe rimwe na rimwe gufata imyanzuro bimugora. Agira amarangamutima, akaba ari umukobwa uzi gushishoza kandi akagira n'umutima w'impuhwe. Abantu bose bazi Denise bavuga yuko imiterere ye ivangavanze ku buryo kumumenya atari ibintu byoroshye cyane. Ushobora kumwisanzuraho akakwereka yuko abishoboye, ariko we muri we akaba ari gutekereza yuko ibyo ngibyo rwose atabibashije. Denise kandi yakiri umwana abashaka kwiyumva nk'ukunzwe cyane kandi arinzwe ku buryo nta wamubangamira afite abantu runaka bamuvuganira cyangwa se bamurinda. Iyo yumva adakunzwe Denise bishobora kumugiraho ingaruka mu myigire ye, ari nayo mpamvu ababyeyi be baba bagomba kugerageza uko bashoboye kugira ngo umwana wabo abashe kubona umutekano. Mu bijyanye n'urukundo Denise yishimira umukunzi w'intangarugero, aba yumva uyuko umuntu wese utamubabaza utamuca inyuma cyangwa se utajya mu bandi bakobwa ari we mukunzi wenyine umukwiriye. Denise ashobora gushingira ku mitungo kugira ngo abashe guhitamo, ariko kandi nubwo yagukundira imitungo ntabwo yaguhemukira kuko aba abizi ko urukundo nawe ubwo ari ikintu cyamubabaza cyane. Mu buzima bwe bw'urukundo akunda kwibaza niba uwo bakundana baberanye, akanibaza niba ibyo abona bimeze neza n'ibyo yifuza. Aba ashobora kubivamo isaha n'isaha cyangwa agahorana imisha ya mu rukundo bitewe n'uko ibyo yifuza atarimo kubibona bishobora kumugora. Mwakoze kubana nanjye, hey The Fina Topic, mukomeze mubane nanjye, mujye aho hasi mukande subscribe tujye duhora tubana umunsi ku munsi.